Mutazama amatwi radio muri rero tugeze nanone kuri wa mwanya w'ikiganiro twabateguje ikiganiro twabwiye yuko ndi bugire umutumirwa mfite nta wundi ni James Munyandinda akaba rero yarabaye umusirikari muri RDF ndetse no muri RPA mbere yuko iba RDF akaba ari umusirikari bari we twahisemo hari impamvu twamuhisemo nuko yabaye mu basirikari barinda abantu bakomeye ngira ngo yabaye n'umusirikari urinda Perezida Kagame akaba rero mu basirikari barinda abakomeye abakuru b'ihugu n'abandi n'abasirikari bazi ibintu byo kurasa bitandukanye kuko bo baba bagenda mu modoka yirukanka baba bashobora kurasa mbese imamodoka yiruka baba bashobora kurasa muri position zitandukanye ibintu byo kurasa baba barabyitoje cyane ku buryo afite byinshi ari butwungure umusirikari kandi rero ndibaza yuko yageze no ku rugamba James Munyandinda ndagira ngo usuhuze nawe usuhuza bumva radio urumuri murakoze muvandimwe Simunga Aloys kuntumira kuri radio urumuri no kwa mpaye jambo nkaba kandi mboneyeho n'umwanya wo gusuhuza abumva radio urumuri kandi mbifuriza amahoro y'Imana urakoze cyane kuba witabiriye ubutumire bwacu nkaba ndi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wanjye nawe ukora kuri radio urumuri Ben Mugisha uhagarariye radio urumuri i Kampala abanyarwanda bose bamaze kumenya akaba rero nawe ngira ngo muhe ikaze mwiriwe aho i Kampala Ben Mugisha Mireneza Aloise. Ya, shuti muteza amatwi radio urumuri rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nicyo gusubiza ikibazo kimwe gusa. Intumbero yacu y'ikiganiro turareba niba koko ibyo twagiye tubwirwa yuko abanyarwanda baraswa buri munsi buri joro ibinyamakuru ndetse n'abavugizi b'igipolisi bakatubwira yuko barashwe n'inzego z'umutekano bakavuga ko babarashe mu cyico bagahita bagwa aho ngaho nta muntu n'umwe turabona barashe ngo bamukomeretse ahandi hatari mu cyico ikindi kandi abo bantu ikindi bahuriyeho nuko bose bari abasore urubyiruko abasore hagati y'imyaka 20 na 30 35 ikindi cya gatatu bahuriyeho bakaba ari uko iyo babarashe nta bumenya abo bantu abaribo ibyo ni ibintu bitangaje hanyuma mu gusoza ikiganiro turaza kureba mpamvu ki abanyamakuru badatohoza ngo bakore iperereza bandike nk'uko bikwiye inyandiko zivuga kuri buriya bwicanyi n'ikintu rero twashyizeho imbaraga muri iki kiganiro kugira ngo nyuma y'imyaka 25 ishize abanyarwanda bicwa kuri buriya buryo abanyarwanda nyine nk'uko maze kubabwira tumenye neza ikibiri inyuma tumenye impamvu bicwa tumenye uburyo bicwamo ese koko umuntu w'umusirikari uzi uburyo isasu riraswa uburyo ryica uzi urirasa uburyo icyabagambiriye uwo riguyeho kuko umubiri niba ari 100% ahantu santimetero kare zica cyangwa milimetero kare zica zingana iki ku buryo urashe buri gihe 100% imyaka 20 ishira arasa mu cyico honyine ntawakomeretse ibyo rero nibyo tugambiriye muri ikiganiro cyacu nshuti muteze amatwi radio urumuri nkabangira ngo gyewe na Reverend Ben Mugisha tuganire n'umutumirwa wacu nyine uri bugira ibyo bitwungura ese bwana James Munyandinda
ibi bintu we ntabwo byagutunguye kumva buri gihe imyaka 25 ishize inzego z'umutekano zirasa abantu mu kico ntihagire numwe barasa ngo asigara ari inkomere we ibintu ntabwo byagutunguye nk'umusirikari Jewe mu byukuri nago navuga yuko byantunguye ahubwo bibaye bitaba nibyo byantungura yuko kubera yuko jewe nkuko wabivuze mu introduction abantu jewe nabanye nakoze akazi ko kurinda Kagame uriya utegetse igihugu cyacu uyu munsi tukiri mu ishyamba guhera muri za 1992 namurinze imyaka ikabakaba 17 ni ukuvuga ngo nkuko wabivuze abantu barinda umukuru w'igihugu mu bintu bakora bikomeye cyane biga ndetse baba bafitemo ubuhanga barimo kurasa urumva so je yomvuga ngo ntabwo iyo abantu baba batarimo kwicwa muri ubu buryo barimo kwicwa nibyo je byari kuntangaza kuko Kagame imyaka 10 ikabaka 17 nabanye nawe nabiganje n'uko kumadi yatandukanye Kagame kuko umuntu aba ari addicted kurumoji cyangwa kuri cocaine cyangwa kuitabi yaba tarinyoye hasinzire akabura amahoro akaragenda ijoro ryose akomanga ku nzugi z'amaduka ashaka ko bamukingurira ngo agure itabi cyangwa inzoga babantu bitanwe ni bakari mu mvumba yabatanyoye inzoga akumva atari umuntu ndetse wanamubaza ati bite kuki ukunda ngo inzoga akagubwira ati iyo nazinyoye nibwo ngira ubwenge ziko abantu nkabo babaho Kagame we are addicted mu kumena amaraso y'inzira karengane kuva mbanye nawe ashimishwa buriya nta nubwo ajya naseka aseka akanashimishwa nuko hari amaraso y'umuntu yamenetse urabyumva niyo mpamvu mvuga nti byantangaza kuba Kagame yitwa ko ari umukuru w'igihugu hakaba nta nzira karengane zirimo gupfa urabyumva kuko uwe ashimishwa no kumeneka kw'amaraso dushingiye noneho kuri inyandiko y'umukinyamakuru umuryango cyo mu Rwanda yanditswe ku itariki 21 urumva haciye umunsi umwe gusa ngira ngo z'ukwa 8/2019 ifite titre ivuga ngo umutwe uvuga ngo polisi yaraye irasha abasore babiri barimo umwe washatse kubatema iyi ni umutwe uri mu nyandiko y'ikinyamakuru cyo mu Rwanda noneho hano nagira ngo nsome ka paragraphe kayo mbere yuko ngira icyo mvuga kuri ibikorwa n'inkomoko yabyo n'uburyo bidashobora kuzapfa bihagaze na rimwe mu gihe cyose umuntu uri addicted ku maraso y'abaturage akiri ku butegetsi ni ukuvuga ngo iyi paragraphe mu ijoro yakeye umudugudu wa Murambi akagari ka Kimo umurenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro polisi yarashe umusore wari mu bikorwa by'ukundi musore yarasiwe mu murenge wa Gatenga aho bivugwa ko yari yanize umuntu ari kumwambura ndako ka paragraphe ngere urumva ko hishwe abantu babiri harashwa abantu babiri barapfa so icyo ngira ngo nsobanure ku bantu batwumva nuko ubwicanyi mu cyongereza babwita extra judicial killing cyangwa se bakabwita arbitrary execution cyangwa bakabwita summary execution ubu ni ubwicanyi bukorwa na leta yica abantu ibigambiriye ntago ari by'impanuka ni ukuvuga ngo ibigambiriye
ikabica ku buryo bunyuranyijwe n'amategeko, kuko imbere y'amategeko wese inzego z'umutekano zifatiye mu cyuho abari umwere kugeza ubushinjacyaha bugaragaje ibimenyetso byuzuye bigaragaza ko icyo cyaha yagikoze, urukiko akaba ari bwo rumugenera igihano kigenwa n'amategeko nk'uko amategeko abigenga. So, iyo bitanyuze muri ubwo buryo nibwo byitwa ko leta yaba yakoze icyaha cyo kuvutsa umuntu ubuzima. Mwibuke ko ubuzima butangwa n'Imana gusa, ni nayo mu by'ukuri akabaye bwisubiza, nta muntu wakabaye uvutsa undi ubuzima. So, icyo nshaka kuvugana nuko ubwicanyi bwa extrajudicial buri mu bice navuga bitandatu ndagira ngo abantu babyumve neza. Ubu bwicanyi mu gihugu cyacu Kagame abukora iyo yica abanyepolitike, aribyo nakise political assassinations. Muzi abanyepolitike baje bicwa ku mugaragaro, ku mugaragaro amanywa y'ihangu, abandi bakicwa binjira mu bipango byabo, abandi bakicirwa mu bihugu bahungiyemo nko muri za Kenya, ubwo ndavuga nka bari izindi na basenda shonga nko muri South Africa, ubwo ndavuga nka nyakugenda Colonel Patrick Kajeya hamwe na General Kayumba Nyamwasa warashwe inshuro zingahe. Izo ni political assassinations Kagame akora. Ikindi kiranga ubwicanyi nanone Kagame akora ubundi buryo bukorwamo ni uburyo bwo guturitira abantu, bakabaturitira uburyo niyo bamurekuye ari igisenzegeri yaturutire imwica akiri mu buroko cyangwa ikamwica asohotse mu buroko. Ubundi buryo bwa gatatu ni uburyo bwo bakwita enforced disappearance, ni ukuvuga abantu kuburirwa irengero. Mwumvise abanyepolitiki batandukanye n'abantu batandukanye baje baburirwa irengero mu gihugu cyacu. Ubu ni uburyo Kagame akoresha kugira ngo nabwo yigizeyo abantu yumva ko batavuga rumwe nawe, yumva ko batandukanyije ibitekerezo. Ariko mu yindi context we aba ya addiction ye abayisatisifayinze, ni ukuvuga ngo nkuko umuntu anywa itabi akumva aruhutse iyo ari addicted ku itabi cyangwa akanywa ibiyobyabwenge, na Kagame abanyweye ibiyobyabwenge, abanyweye amaraso, yanyweye amaraso y'abaturage be, amaraso y'abanyarwanda, yumva ya addiction afite ibaye satisfied, ibaye ya nyota y'amaraso murimo yumva igabanutse. Niko ngo kanaka ya buri urengero muri buka abanyepolitiki ba FD nkingi n'abandi bantu batandukanye baje babirwa irengero, abandi kuva ngo bagonzwe n'amamodoka habaye impanuka zapanzwe na Kagame. Ikindi kiranga ubwo bwicanyi noneho ni inzego z'umutekano z'igihugu yaba polisi cyangwa igisirikare gukoreshwa mu kwica abo leta ishaka ko bica, bakagaragaza yuko bashakaga ngo kurwanya inzego z'umutekano. Nkano mvise ko ngo benda ngo gutema ngo abapolisi, ubundi bakagaragaza yuko ngo yari arimo ngo aniga umuntu ngo baramurasa ngo ashatse kwiruka, mbese bagaragaza impamvu yatuma bigaragara ko bari bakwiye kumwica, bagaragaza impamvu ituma abazasoma ibyo bintu babona ko yari akwiye gupfa. Ariko mu by'ukuri turaza gusubira inyuma turebe ukuntu iwacu nta munyarwanda n'umwe ugomba ukwiye kwemera n'isegonda n'imwe yuko ari umuntu urimo kwicwa mu gihugu cyacu bavuga ko ari umujura ngo abifate nk'ukuri. Ibi sibyo, ndaza kubisobanura neza. Noneho ubundi buryo bwa arbitrary execution cyangwa se extrajudicial killing ni uburyo bwa genocide, ibikorwa byo gutsembatsemba abantu nabyo bikorwa bidaciye
imbere y'ubutabera byitwa killing. So icyo nshaka kuvuga kugira ngo me abantu nibura iyo image y'ubwo bwicanyi Kagame arimo gukora uko buteye, nanabibutsa yuko iki ni icyaha gihanwa n'amategeko mpuzamahanga n'amategeko y'igihugu cyacu cyose kigendera ku mategeko. Kuko iyo habaye ubwicanyi nk'ubu hagomba gukurikiraho iperereza ryigenga kureba ko abapolisi barashiye umuntu bamurashe koko yendaga kubatema. Ese bamurashe niba yendaga kubatema ni ukuvuga ko yari abahangaye bahagaze imbere, bamurashe mu gatuza nicyo bivuze. Icyo gihe habaho icyo bita postmortem report, abaganga bakareba niba niba uwo muntu yarashwe isasu ryinjiriye ni mu gatuza, ni mu gahanga, ni mu nkona, ni mu mugongo, ni hehe mu mubiri se icyatumye apfa. Isasu ryakomerekeje impyiko, ryakomerekeje umutima, ryanyuze mu bihaha, ryanyuze mu rwagashya, ibintu nk'ibyo. Report igasohoka bigafasha aba expert kumenya uwarashe, icyerekezo yararimo, niba yarashe mu buryo bw'amakosa, mu buryo bw'icyaha ku buryo agomba gukurikiranwa, cyangwa niba yarashe koko bifite ishingiro. Ikindi icyo gihe abapolisi bakoze ibyo byaha bakurikiranwa n'amategeko, iryo perereza rirakorwa, abaturage bagahabwa raporo kuko izi nzego z'umutekano zihembwa n'abaturage. Ni ukuvuga ngo nibo zikorera, ni ukuvuga ngo nta bwiru na buke polisi cyangwa igisirikare bagomba gushyira mu bikorwa bijyanye n'umutekano bigomba kujya ku karubanda. Ibitangazamakuru bigomba gutangaza ibintu uko byagenze, bidatangaza ibintu byo ubutegetsi bushaka. Noneho iyo tubishyire ku ruhande tujye ku mpamvu ki nge mvuga ko ubu bwicanyi budateze kuzahagarara mu gihugu cyacu, kandi ubwicanyi ari akaga ku gihugu cyacu. Icyambere nababwiye ni extrajudicial killing ihera kuri genocide. Genocide ubwayo ni ibarwa nka arbitrary execution, ni ukuvuga kwica abantu muri yonyeje n'amategeko, bitanyuze mu mategeko, bitemejwe n'inkiko. So niba igihugu cyacu kiyobowe n'umuntu w'umujenoside ruharwa watangije genocide arasa indege ya Perezida Habyarimana, yamara kuyirasa, icyo kikaba n'igikorwa cy'iterabwoba ku wundi ruhande, ariko akanyura inyuma akabuza amahanga gutabara abatutsi bicwaga, ahubwo akohereza abakomando gufatanya n'interahamwe kwica abatutsi, kucenye n'interahamwe bagafatanya no kwica abatutsi. Bivuze ko yagizwe muri genocide, bivuze ko ari umujenoside ruharwa, bivuze yuko uru rugero natangaho ngaho, iyo umuntu yibye inka kananga urugero, iyo umuntu agiye akiba inka bikamenyekana ko yibye inka, ntibagire icyo bamutwara, ntibagire n'icyo bamukora. Ikindi kandi nagira ngo mbonereho nkubaze akabazo n'ubundi nyine kajyanye ni n'intumbero y'ikiganiro twari turimo mbere yuko tureba. Nibyo koko uti afite addiction ku kwica, ariko ahanini ntabwo ari we wica, aricisha. Ibi ngibi bavuze muri iki kinyamakuru, abantu bishe ejo bundi ko ari babiri bishwe n'inzego bavuga ngo nizo umutekano. Nk'uko bivuga ni execution extrajudiciaire mu Gifaransa, extrajudicial execution, bivuga ko nk'uko rwose bisobanuye neza ko ubundi hagombye kubaho iperereza. Ariko rero tukiri kuri iki ngiki cyo execution, bashobora kuyikora bicishije imipanga, bicishije ibindi byose, reka twebwe turebe ukubicisha kuko abantu bose babicishije amasasu. Uri umusirikari wararashe, sinzi niba utararashwe, niba amasasu yakugeze ku mubiri ntabwo mbikwivurije, ariko twebwe b'abasivili tutazi kurasa kandi tutaranaraswa, nge narashwe kenshi ariko nagize amahirwe amasasu ntabwo yamfashe,
ariko umubiri w'umuntu ugizwe na metero kare nyinshi urebye imbere inyuma ku ruhande ahantu henshi isaso n'akantu gato cyane ka milimetero kinjira muri milimetero milimetero kare se ikicu cy'umuntu ku buryo imyaka 25 ishize barashisha isaso cy'abantu buri gihe ntihagire inkomere ibyo bintu wabyemera ute kandi tuzi ko umuntu akenshi ko baba bari kwiruka babacika abandi baba bari kunyeganyega ngo bari gucukura inzu ni ukuvuga ko kugira ngo uhamye aho hantu ese ubu umusirikare wakoze imyitozo ingana iki imeze ite aho hantu bose utumara amatsiko nk'umuntu wakoresheje imbunda kuko ntabwo tubyiyumvisha ko buri gihe bahamye mu cyico ngiye guha urugero kugira ngo ndetse n'abagiteze amatwi babyumve neza nzi y'umuntu tuzi je ne sais pas si je suis un homme. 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 Mu Rwanda ijana ku ijana buri munsi barasa mu cyico abantu bagwa aho ngaho batanasamba ibyo bintu birashoboka guhana munyandinda iyi execution ko twumva ikoreshejwe amasasu ko twumva idashoboka nk'uko babyandika mu makuru abantu ngo bari kwiruka bari gucukura inzu bagira bate ese aba bantu ntibabica babashitunze y'imbunda bashyize y'imbunda kugira ngo barase mu cyico cyangwa se wenda bakabarasa wenda bamaze no kubikisha n'ibindi bintu ahangaha turagira ngo rwose ngo tumara amatsiko ahari ibyandara bize nibaza ko yadufasha muri ubu buryo kuko nashakaga adufashe mu nyandinda dufashe rwose mu buryo bubiri atubwire nimba igipolisi cy'u Rwanda cyigishirizwa hamwe n'igisirikare kuko nibaza ko igipolisi gishinzwe kurinda abantu n'ibintu byabo no gufata abantu kugira ngo kibashyikirize ubutabera bwana munyandinda ukidusubiza nifuzaga yuko wadusobanurira ese polisi kubera iki kirasa abantu mu cyico kandi cyakagombye gutwara abantu mu butabera ese igipolisi n'igisirikare cy'u Rwanda mu bitrainingiraga hamwe bikorera hamwe byose kuko umusirikare we kurasa kica nibaza ko atari ikibazo kuko ba bigishijwe kurwana kubera iki igipolisi cy'u Rwanda kirasa mu cyo ntigishyikiriza abantu kutabera ya murakoze cyane wena mere ku byo yarabaje muvandimwe Alois Mpunga nuko icya mbere ndagira nkubwire yuko ibingibi batangaza ngo mu binyamakuru ngo yarashwe aricwa kuko yashaka tema mu polisi cyakwa yirukankaga cyakwa wibuke yuko bitangazwa n'ibinyamakuru n'abapolisi bidatangazwa n'iperereza ryigenga riba ryakozwe bivuze yuko nta gaciro bigomba guhabwa mu gihe uwishe ariwe uvuga uko byagenze nta perereza ryabayeho ryigenga icyo ni cyambere icya kabiri kurasa kwica imumbyumve kwica abaturage kwica abanyarwanda ntago bikorwa na polisi ntago bikorwa n'abasirikare abasirikare bashyira mu bikorwa amabwiriza bahawe na Kagame binyuze muri structure iri vertical nuvu abwiriza va kuri Kagame ku mukuru wa polisi cyangwa mukuru wa gisirikare kugera ku polisi uriya urinze imfungwa ikindi ndagira mbwira abantu batwumva neza yuko aba bantu bagomba kubarasa amasasu ahantu mu public cyangwa se ahantu bateganyije kugira ngo abaturage bumve nayo masasu aturagurika banumve yuko abantu barashwe
hagamijwe gutera ubwoba no guhamura abaturage kugira ngo bumve ko bamenye ko ngo polisi yica n'igisirikare cyica. Ibi Kagame bikora nkana agamije guhahamura abaturage no kubahoza mu bwoba. So icyo kuvuga ngo kwica ngo umuntu ngo kuki ngo ntawe barasa ngo akire nta numwe bajya kurasa bagamije kumugira inkomere. Kuko Kagame ashaka kumva ko umuntu yashize mu mwuka, ibavuga ngo yirutse nibyo bavuga gusa muri za media, ariko si iperereza riba ryakozwe ngo bitangazwe n'urundi rwego rutari urwa polisi ruba rwabishe, urumva? So ni ukuvuga ngo aba bantu barafatwa bakajyanwa bagomba kwicirwa bakuwe mu magereza cyangwa se bakuwe n'andi ahantu ariho hose bakaba indangamuntu kugira ngo batazagira umenya abaribo, urabyumva? Babageza bagomba kubicira bakabica, bamara kubica bakadeklara icyo bagomba gusobanura abaturage babiciye. Nuko nguko Kagame akora. Nuvuga ngo ibi babavugaho ni ibintu bafabrika. Intention yo kufabrika ni ukugira ngo bitagaragara ko bicumbu kugira ngo abeshye abaturage ko hari icyo bakoze kugira ngo bicwe. Kandi kindi aba bantu mu byukuri ntacyo bafite cyo kubarega imbere y'ubucamanza. Nani bihamye nanagemye bafite. Niyo mpamvu wahitamo kuvuga bati tubice tuvuge ko bapfumuraga inzu ngo y'umukecuru ananaha bakagenda bafite umwenge bakica umuntu barangiza bagakurikira bakabishyira na kumwica ngo yanigaga umuntu kubabyanditse. Ibi nta kuri kurimo, ibi nta kuri kurimo. Ibi nkuko nababwiye no gusatisfying addiction ya Kagame ya maraso. Kagame kumva ko mu gihugu ari amaraso yamenetse, iyo bise ko amaraso yamenetse mu gihugu arenza aguruka kandi akicupa. Ni Kagame ateye ibi ndababwiye umuntu. Ikindi tugiye kucyo umuvandimwe wundi yarabaje Mugisha cyuko isikeje cy'u Rwanda cyaba ari igipolisi cy'u Rwanda cyaba ari igipolisi cy'umwuga, ibyo sibyo, ntabwo ari byo. Kuko igipolisi cy'u Rwanda ibyumvikane neza gikora amahugurwa ya gisirikare kikambara imyenda ya polisi, n'abasirikare bambaye imyenda ya polisi. Ibi byumvikane n'ababayobora n'abasirikare twahoranye mu ngabo za RPF turi mu ishyamba. Uyu munsi umuyoboye polisi yitwa Dani Munyuza, muramuzi yuko ari warukuriye DMI, ari wagize uruhare runini n'ubakire ufite mu kohereza amarozi yo kuroga abantu batavuga rumwe na leta hirya no hino ku isi no mu gihugu imbere. Ayo mpamvu abanyarwanda baje no kwita amarozi ya Kagame ngo n'utuzi twa Munyuza, nabyumva? So kuri Munyuza yasimbuye kuri Sanemere, nawe yari umusirikare mbere yuko yabanje kuba guide nyuma za kumusirikare yakure po yari umusirikare. Nuvuga ngo jya mu structure zo hasi, abapolisi bo hasi bakastable bariya ni abasirike bari trained bakore imyitozo ya gisirikare mu ya field crafting abasirikare tactic byo bita urban warfare, bakiga ibyo bita military formation, section formation, platoon company, byose ni structure. Ni kuvuga ngo ni igisirikare cyambaye imyenda ya polisi. Sinzi nabyumvikana kuvuga ngo nta abapolisi b'umwuga bari mu gihugu cyacu. Niyo mpamvu bahaguruka Kagame avuga ati uwo mumwice ati uyu munsi mwice batanu umunsi mu magambo make u Rwanda nta si hari nta n'ubutabera buri mu gihugu. No ubutabera bwo nta bwigeze, kuko ubutabera bubaho iyo hariho kwigenga kw'inzego, ko ubutabera n'ishyiga ryigenga ry'igihugu ridafite aho rihuriye na executive nka guverinoma igomba kuba itandukanye n'ubutabera. Iwacu guhera
abacamanza mukuru w'igihugu, abacamanza basanzwe, abacamanza ba gisirikare, bose bakorera umuntu umwe rukumbi Kagame, umuntu umwe rukumbi Kagame. Ntabwo bakorera abaturage anushorange nibyo Kagame ashaka ngo aramuke. Ibyo uvuga bwana James Munyandinda, koko umuntu yabyibazaho cyane, kuko kubona bari abantu bicwa twebwe turabibona, abanyarwanda barabibona, bose bakabona ko abanyarwanda babishwe bahohotewe, kandi ubundi hari uburyo batari kwicwa. Aha tubisubiremo, gewe numva byoroshye gukomeretsa umuntu ukamusanga aho yakomerekeye ukamushyiramo amapingu ko kumwinjiraza mu kico akahita agwaho ngaho, kuko abapolisi ubundi niyo misiyo yabo, nicyo bagomba gukora ni ukurasa umuntu bakamusanga aho yakomerekeye bakamu, ariko kumurasa mu kico ibyo ni ibintu aroyize ndashaka gukorwaho, aroyize ndakubwira iki, aroyize ndakubwira iki, mu bihugu birimo amategeko polisi ikoresha ibintu bitatu, ikoresha kirimojene, amapingu na ndembo. Mu myitozo y'abapolisi benshi mu bihugu tugiye tubamo, babatoza yuko usanze umuntu ari hararwanisha amabuye, utora amabuye, niyo mpamvu bagira inkinzo, bagira ziriya ngabo, nari mvuze ikirundi, bagira ingabo zikingira amabuye. Icya kabiri, iyo basanze abantu batera amabuye bafite inkoni n'ibindi, babateramo ibyuka bibaziba amaso, barangiza bakabafata, batabafata bakabirukana aho bari. Umuntu uriho araniga umuntu aroroshye cyane, kuko nta mbunda abafite kugira ngo arwanye umuntu ufite imbunda. Umutera kirimojene, amaso agahuma, muri uwo munota agashyirwa amapingu, agatwarwa agashyikirizwa ubutabera. Ntabwo niri jambo muri mu gukoresha ngo kurasa umuntu ku nyama, ibyo ngibyo ntabwo igipolisi kibyemerewe. Kereka iyo ari umuntu ufite intwaro yica, afite imbunda, n'ukoresha isasu, ahubwo icyo twabaza munyuza ni iyihe mpamvu ikomeye cyane abanyarwanda bakomeza umuntu ngo ari hariba inkoko, umuntu wibye inkoko, umuntu ngo ariho ngo bamusanze acukura inzu afite ibyuma bicukura inzu atari imbunda, niye mpamvu bakomeza barasa abantu? Icyo ni kimwe. Icya kabiri, hari icyo akomeza atsindagira ngo prezida, ngira ngo igihugu cy'u Rwanda uyu munsi kirimo abantu bagera kuri miliyoni 12, kikagira abameya bande, sinibaza ko Kagame yaba afite miliyoni 12 z'abantu ku mutwi we no kumenya naka. Turashaka atubwire system ikoreshwa kugira ngo Perezida Kagame abazi umuntu ufungiye runaka ni runaka, abona izo information ryari, azibona gute, ese azihabwa ryari, kugira ngo dusobanukirwe kuba ari abantu baraswa nawe ari informed. Ya urakoze cyane. Icyo nshaka kubwira nuko mu gipolisi no mu gisirikare cy'u Rwanda buri munsi baha raporo Kagame yuko ibintu bihagaze mu gihugu muri rw'umutekano, harimo n'abantu bafashwe, ni ukuvuga bafashwe n'abafunzwe, n'icyo bazira. Abantu Kagame buri gihe ashyira imbere ko bagomba kwicwa n'abantu akeka ko baba bafite imitekerereze inyuranye, ni baba barwanya leta ye, bafite ibitekerezo bitavuga rumwe nawe. So buri munsi bakora icyo bita daily situation report. Buri munsi Kagame amenya abantu bari mu buroko, abafashwe, abafunzwe, igihe bamazemo, bakamuha na report zanditse buri kwezi, urumva. So nta muntu numwe wicwa mu gihugu Kagame atabizi, ntibazababeshye. Nta muntu numwe wicwa mu gihugu Kagame atabizi, nkuko nta muntu bashobora Dani Munyuzi ushobora kuvuga ngo nibajyana ya marozi bagende bayamuhe apfe ari hanze y'igihugu Kagame atabizi, ntibibaho.
Ahangaha turi kuvuga ku kintu cyerekeranye n'ubuzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu ni sakirirego nkuko bayivuga mu dini ya Gatolika. Ni ikintu cyonyine ashobora kwamburwa n'uwakimuhaye. Kandi uwagihaye umuntu ni wo uri president ukomeye gute ntabwo ushobora gutanga ubuzima. Umuntu abuhabwa n'Imana niyo iyo nyine igomba kumutwa. Niyo mpamvu tuvuga tuti byaba ari isasu cyangwa bitari isasu, nta muntu ugomba kwica undi mu gihe bitari mu rugamba bya gisirikari. Nabyo umuntu yabijya bimaka ko impamvu barwana, impamvu bagomba gukora ingamba, intambara zigomba kubaho n'iki. Ariko mu byerekeranye n'umutekano, iyo bavuga ngo hari urwego rurinze umutekano, hanyuma mu binyamakuru bakandika ngo izo nzego zishinzwe umutekano zisha abantu, ubwo se misiyo yazo kwaba ari ukurinda abantu yuko bapfa, noneho aho kugira ngo babarinde yuko bapfa akaba arizo zibica, ese izo nzego ziba zigomba kubaho? Numva niba ari ugufa ni ugufa, izo nzego zavaho n'ubundi abantu bakicwa n'ibintu byakabije, kuko n'ubundi izo nzego ntacyo ziba bimariye kandi zibyifa. Hari icyo ni kimwe. Ikindi, iyo umukuru w'igihugu avuze ati abo bantu baravuga ngo turabafata turabahohotera, ati ariko none ubu ngubu tugiye gutangira kujya tubarasa ku manywa y'ihangu, yes, wavuga gute, washidikanya gute yuko umukuru w'igihugu ariwe ubibatuma kandi yabyivugiye ubwe? Ikindi, aramutse atabatumye kuki atajya hariya ngo avuge ati banyarwanda kazi? Kandi ko tuzi ko niyo aganirije abana cyangwa aganirije urubyiruko ibunyanaka cyangwa abaganga ibunyanaka cyangwa n'abagore ibunyanaka, ko aboneraho kwamagana ibintu adashaka, hari uwarigira yumva yamagana abo izo nzego z'umutekano zirasa abantu zikabahita zibarasa mu cyico aho kugira ngo zibafatishe ku buryo zize kubafata zitabishe ngo zibambure ubuzima nk'inzego z'inyamwuga. Ahangaha niho ngira ngo bitwumvishe yuko perezida w'igihugu abifitemo uruhare rukomeye cyane, Bwana Munyandinda, niba hari icyo nibeshyeho rwose umbwire. Jyewe rwose ahubwo umvugiye ibintu rwose, uvuze ibintu ku buryo bwumvikana cyane. Ni ukuvuga ngo iyo Kagame aba nta ruhare afite mu bwicanyi burimo gukorerwa abaturage ba Rwa Giseseka, abapolisi bari kuba bari ku ngoyi, yewe yari no kubashyira no karubanda bagahanwa ku buryo bw'intangarugero. Ariko barimo kuzuza misiyo ye, barimo gushyira mu bikorwa imigambi ye. Ni ukuvuga ngo barimo kumumenera amaraso we yifuza ko ameneka, urumva? So kubakoraho ni gukoma rutenderi no kubavuga uvuga ibyo bakoze, bibi abapolisi. Kagame abyumva nabi, yumva ko bakabaye bakomerwa amashyi kuko bamenye amaraso y'inzira karengane. Niko Kagame abyumva. Hari urugero natanze kare, ariko mbwira ko wenda amajwi atarameze neza, kansubiremo ndutange. Iyo umujura agiye akiba inka, ntihakumwe mu nkokora, ntihafatwe ngo afungwe, ntihavugirizwe induru. Iyo ahuye n'urukwavu yumva yuko ari uburenganzira bwe kurwiba, yumva ko nta kosa ririmo. Hano ashaka kuvuga iki? Niba umuntu yakoze extrajudicial killing akica abantu ibihumbi n'ibihumbi mu nkambi ya Kibeho muri 1995, urumva? Abantu ibihumbi n'ibihumbi bakicwa, urabyibuka? Abana, impinja, abakecuru, abasaza, urumva? Hakaba nta muntu kugeza n'uyu munsi urahanirwa ko abo bantu bavukijwe ubuzima bwabo bifuza kuba nabo uyu munsi bariho. Urumva yuko uwo muntu utarahaniwe icyo cyaha afite impungenge zo gukomeza kwica abaturage urusorongo? Fata urugero rwa hafi nanone rw'ubwicanyi bwakorewe muri Kongo, bukorerwa impunzi z'abanyarwanda z'abahutu muri Kongo. Niba kugeza uyu munsi umuntu azi ko atari yabazwa ubwicanyi,
urumva yagira impungenge zo gukomeza yica abaturage b'inzira karengane mu gihugu cye ndavuga Kagame mu genocide ruharwa ikindi ariko byarabinda munyaninda ndi kuri iki kintu nibyo ibyo uri uravuga n'ukuri bimwe n'ibindi n'ibindi ndatwara ibyo tuzi ariko ndashaka udusobanurire Perezida Kagame ni umuntu umwe muri miliyoni 12 z'abanyarwanda kandi arinzwe n'ingabo arizo ngiye kukubaza westime utubwira uti mu ngabo zirunda Kagame umubare wabo bangana uko Kagame n'ubuhe buroze aba yahaye abantu kugira ngo bagende bice barumuna babo babyara babo ni iyihe mbunda afite ikomeye cyane ituma abantu bumva yuko bakunda we hanyuma bakambura bene wabo ubuzima hari ibintu twebwe tuba mu mahanga ngira ngo cyangwa twavukiye mu mahanga tugakurira mu mahanga twumva bikadushobera kuko rimwe rimwe uribaza ngo se Kagame ni umuntu umwe abantu benshi muravuga yuko ibyakora ukumvuri yarabivuze uyu yarabivuze akoresha iyihe izihe mbaraga afite ni bande akoresha igisirikare kigizwe n'abantu bangana gute igipolisi kigizwe n'abantu bangana gute warindwa n'abantu bangana gute arindwa n'abanyarwanda cyangwa arindwa n'abanyamahanga kuko iyo uvuze ngo Kagame kandi mbunda twabonye ari umupolisi wayikoresheje kurasa umuntu akarasa umuntu bari bari kumwe ahantu nkariya nka Kabuga uri umumotari barasheyo so turashaka kugusobanurira akoresha system ki umuntu umwe kugira ngo asunika abantu kwica bagenzi babo system akoresha mu ijambo rimwe akoresha ingitwa tera akoresha iterabwoba akoresha terrorism iterabwoba ndagira ngo rubwire yuko ubundi ikintu bita iterabwoba nk'uko bivugwa mu Kinyarwanda nk'uko binasobanuye mu ijambo ubwo ari ry'Ikinyarwanda ni igikorwa kigamije gikorwa n'umuntu ariko ntushobora gukora igikorwa cy'iterabwoba wowe ugikora cy'iterabyumva Kagame naturally kamere ye ni umugeni ndi butange n'urugero urumva Kagame tukiri mu ishyamba yajyaga akoresha amanama ya executive ya RPF cyangwa se amanama ya gisirikare ya High Command Committee urumva ariko mbere y'amanama yabanza gukubita abantu akabakubita inshaka akabakubita imigera akabakubita intebe bakaca abantu bose bakajya kujya mu nama nta ugitekereza bahamutse urabibona Kagame FPR nuko byagendaga kujya manama bariya bose yabanza karakaraga ikinyamenya gakora ibiki noneho bajya mu nama icyavuze bakaba yego mwishi urabyumva icyo ni kimwe icya kabiri Kagame tukiri mu ishyamba yimakaje ikintu cyitwa agafuni umuntu wese baketse cyangwa bavuze yuko ashobora kuba yenda gusa nk'uzagiye igitekerezo gitandukanye na ideologiya ya FPR bamukubita agafuni urumva so tutavuze ibyo bita firing squad kurasa abasirikare imbere y'abandi ku mugaragaro kugira ngo abandi bahamuke bumve ko icyo komanda avuze nta gusubiramo n'ukivuguruza ukajya ku ruhande agafuni karagutegereje cyangwa se urusasu bakurasa firing squad urabyumva yagejeje aho kuko nta burenganzira bwo gutekereza bafite usibye gushyira mu bikorwa ibyo we ashaka byonyine nta kibongeyeho nta n'icyo bagabanyijeho urabyumva so icyo nshaka
kugira Kagame yigize gutya aragenda arasinegeye Imana ni igikorwa cyiterabwoba ubyumve ni igikorwa cyitera iterari urabyumva niyo mvuga nti terrorist noneho tujye kuri cyo arumba jeti ko ari umuntu umwe abigenza ate ni ijambo rimwe ategekesheje igihugu nta muntu numukunda Kagame ubaho n'umugore we namukunda ibi none reka bibabwire ahubwo bose baramutinya n'umugore aramutinya urabyumva naturally he is a terrorist after brutality itabaho urabyumva itabaho urabyumva so nta numwe ukunda Kagame usibye kumutinya noneho utiko umusirikare w'asareho barashe ati ni gute byakumvikana yuko ari Kagame urabyumva Kagame yubatse structure yubatse inzego z'imiyoborere structure ni ukuvuga ngo anyuza amabwiriza muri izo structure round ya mbere ubundi twayitaga bakunda kwita ngo ni O group mu gisirikare ni terminology ko O group bivugwa circle ya mbere ikorana nawe bya hafi ibonana n'ungurutse babasha no rumba physically bakavugana urabyumva akaba circle ya kabiri babandi bavugana nawe bagomba guhamabwiriza but ni yicwe urabyumva akaba circle ya gatatu ariyo ijya gufata wa muntu ugomba kwica bakamwica ibyo reverend bene mugisha yavugaga nibyo kwibazwaho koko kuki abasirikare abapolisi babibona ko ari bibi ariko bakagenda bakabikomeza bagakomeza bakabikora kuki hari abantu babona niba babyigishijwe cyangwa se bakabona umuntu ari mu nzira nk'iyi twavugaga nyine president arimo nyine yo kurebera cyangwa se gutanga amabwiriza yo kwica abanyarwanda ariko ugasanga hari abantu bamutoye yajya kwitoza yagira ngo amatora ugasanga abantu bavuga ngo turamushyigikiye wavuga uti nyabona biriya bintu ntabwo ari byo ugasanga hari abantu bakureba nabi urabona munyandinda yarari haravuga ati nta muntu umukunda you know iyo uvuze ngo nta muntu umukunda kandi imbunda zirirwa ku migongo yabo n'amasasu ntabwo waba uvuga ukuri nge ntabwo mbitwara nk'ukuri kuko abamurinda bafite imbunda izo zirasa abamotari izo zirasa abo bita ngo ni abajura ntabwo zamunanirwa ukunda nawe bazimurashisha bazimurashisha uya ibyo niho nibaza nti umutima umuntu wabo bantu ugarukira he ndagira ngo mbifatanye n'iki kibazo maze kumva ibintu ndi kwibaza ukuntu iki kiganiro twagikora nibajije ku banyamakuru uburyo bandika izi nkuru ese noneho navuga nti kuki bo badakora ubushakashatsi bwabo ngo bavuge ko ibi bintu atari byo iyo nkuru rwose mwarayibonye ukuntu iyo nta kintu biyibwiye wagira ngo bari kuvuga ahantu abantu bagiye kubyina wagira ngo bari kuvuga ahantu bagiye gusohora umwana ni ikintu kwica umuntu banyamakuru bari mu Rwanda bari hanze ni ikintu kiza kwica umuntu ntabwo wakivuga mu itangazamakuru nk'uvuga abantu bagiye gusaba cyangwa gukwa noneho bineye amatsiko mwihangane gato mbaza ikigo cy'itangazamakuru cyangwa rifite ukuntu ndetse ricunga n'ibindi binyamakuru ndetse iki kigo gitanga na formation y'ubunyamakuru kuko kiba gifite ukuntu abanyamakuru bagomba kugira ethique et déontologie no kuvuga ubunyamwuga indangagaciro z'ubunyamakuru icyo yitangiye yemeye ese koko kirubahirijwe nicyo nabajije muri icyo kigo ngize amahirwe rwose barankundira bati kuki ubitubajije mbereka izi nyandiko
zakuze kuri bari abantu babiri bapfuye ejo bundi ku kicukiro barashwe barazisoma bareba umutwe bareba igihimba bareba umusozo bareba ibice byose by'inyandiko ushinzwe amahugurwa anyoherereza inyandiko ntabwo yashatse kuza kuvuga kuri radio ariko yanyoherereje icyo bitekerezaho yaravuze ati ku kicukiro abantu babiri barashwe polisi ibakekaho ubuju barashwe polisi ibakekaho ubujura uyu munyamakuru arakora raporo ya polisi akayigira iye iriya nyandiko nyine banditse muri kiriya kinyamakuru umuryango n'igihe noneho ushinzwe guhugura abanyamakuru akomeza nyine yandika ati uyu munyamakuru arakora raporo ya polisi akayigiriye ati sibyo rero agomba kuvuga icyabaye aho cyabereye igihe cyabereye uko cyagenze nyuma akavuga n'impamvu ati ibintu biri mu rupfu nije bijya mu mutwe w'inkuru bigasubiza ibibazo byose biteganywa hano baravanga vanga propagande na fete nibikorwa binyabyo ati nibavuga aho bakuye inkuru wagira ngo bari bayibereye inkuru nk'izi ziboneka kenshi mu bihugu by'igitugu cya gisirikari aho abanyamakuru baba abavuzi b'amacumu inkuru yanditswe igamije gusobanura imyitwarire ya polisi ni propagande ishingiye kuri reality ku byabaye ikibazo nticyagombye kuba ubujura kuko burasanzwe ikibazo ni exécution extrajudiciaire aribyo twatangiye twahoze tuvuganga nibyo abaturage bibazaho nibyo yari kwibandaho nayo nabwiye nti inkuru ayihe amanota ku 10 aravuga ati arangiza avuga ati inkuru ifite 5 ku 10 izi iyi nkuru rero iyo mu muryango niyo ibateruye bayijyana mu gihe niyo bateruye batavanyeho nakabago niko sayo bakuye barikozemo usanga bararikoze no mu gihe iryo kosa ugasanga barikoze no mu bindi binyamakuru iryo kosa ugasanga barikoze mu binyamakuru ku buryo wibaza uti ese abandika ibi binyamakuru ni bande abandika izi nkuru ni bande ibi binyamakuru ni iby'abandi ibyo byose biragaragara ko ntabwo ari abanyamakuru b'umwuga bakora izi nkuru abazikora babagamije nyine nk'uko uyishinzwe iki kigo cy'itangazamakuru yabivuze babagamije kuvuga gusa amacumu kuvuga abo yishe yabo leta yishe kuvuga mbese n'ukogeza muri make abicanyi ngibyo kimwe mu bisubizo bigaragara ko abanyarwanda ikintu cyitwa umutima nama hari bamwe rwose bakigurishije bagurishije imitima yabo bikaba rero bibabaje cyane cyane iyo biri mu itangazamakuru ikibabaje nuko bavuga ngo itangazamakuru u Rwanda rwateye imbere mu itangazamakuru ngo bafite abatangazamakuru b'imyuga ngo bafite ibigo bya RMC bafite ibigo bya ni bagenzi bacu b'abanyamakuru ntabwo twabaveba tuba tugomba kwishyira mu mwanya wawo rimwe na rimwe ndetse usanga banteye impuhwe niba mwabonye abantu baje muri conference de presse Diane Rwigara yakoresheje ubundi asobanura iriya bari wifunguye yandikiye perezida hari abanyamakuru barenze 20 ariko muri abo bose inkuru yasohoye nta numwe yagiye mu kinyamakuru cyangwa sohora inkuru ubwo se mubona abo bantu atarabo kubabarirwa atarabo kugirirwa impuhwe barapfuye bahagaze ngewe rero nkaba mvuga ni mu Rwanda nta tangazamakuru ribaho rwose ibyo nkabisinyira rwose nkabivuga ufite ingero zitandukanye bwana Munyandinda Reverend Ben Mugisha niba ibyo mvuze ari ikosa mumbwire niba ari ikosa ubwo se mwumva se hari abanyamakuru niba adashobora kwandika inkuru yes urakoze cyane jewe ndagiye nze guherukana n'iki kitangazamakuru
Ako na jamhere kuchi wavuze ko Kagame atorwa n'abaturage ndagirango rwose mbisubiremo mbishimangire yuko ko Kagame atajya atorwa n'abaturage ahubwo wigenera amajwi niya amatora agiye kwa mu rya terabwoba rye buri kazu kitora akaba kagazeho umusirikare cyangwa umupolisi were ku muturage yashyira igikumwe ibyo ntabwo giye ba mu windi bihugu ba mu Rwanda gusa icyo ni cyerekana yo niho nashingiye ngira ngo nze gusobanura abantu yuko najya nshinye mbwira abanyarwanda yuko Kagame atinywa ariko adakundwa adakunzwe kuko ni rukaraba nkaba n'umujenosidere abanyarwanda bose barabizi icyakabiri uyu muvandimwe mugisha nabaje ati ni gute yaba aherekezwa n'imbunda zifashwe n'abanyarwanda abasirikare bamurinda ntibamurase kandi uvuga ko adakundwa ndagiye mbisubiremo mbishimangire kuko nanye ndi mubafataga iyo mbunda nkajya inyuma ya Kagame nkamurinda kwa mu gitondo nkamukinguye umuryango agasohoka urumva mu nzu jyewe urabyumva ndi mubafataga iyo mbunda nkamurinda ushaka kuki utambwira ati kuki utayihindukije ngo murase urumva sinyuma mushaka nimo mshaka kubwira cyambe kankubwire structure y'abasirikare barinda Kagame uko bateye urumva icyambere aho abasirikare bari indobanure bagomba kuba abatutsi nta muhutu cyangwa ukekwa kuba yaba afite n'isano no kuba yaba umuhutu ushobora kwegera Kagame afashe imbunda ngo amurinde ntibishoboka icyo ni cyambe cyakabiri urumva icyakabiri Kagame bakubiye mu cyo bita Republican Guard so Republican Guard igira icyo bita Special Company 1 ubu ni Special Company 1 kuko icyo gihe cya Pasteur Bizimungu akiri president yarindwaga na Special Company 1 Kagame akarindwa na Special Company 2 bivuze ko ubu Kagame yarindwa na Special Company 1 yandi yari 2 yahindutse 1 so iyo company ni ishinzwe umutekano we wo twita close ayine nange nabagamo tabiyumva noneho bari abasirikare bandi ba Republican Guard bageze ku mabatayo atatu bakora icyo bita advance party na reconnaissance ya Kagame ari buje urumva bakarinda urumva bakarinda ari buje ariko muri distance ya kure ntago bamwegera urabyumva kubuye nakubwira ko kugeza sirike bitwe ko bari muri Kanjepe barinda Kagame ariko batari bamuhagarara muri metero 50 izaho urabyumva kuko abashinda banyaho ba half bindo bano babizerwa bari muri ya special urumva ariyo nange nabagamo urabyumva aho none muri special company Mwaguki wewe waramukundaga buretse namukundaga se ndaza kusubiza byose biraziramo urumva ndagira ngubire yuko batamurinze kuko bamukunda urabyumva kuko nanjye tuvugana uyu munsi ndi mu basirikare muri za 96 itangira bigeze kwanga kumurinda kumwerekeza basike 30 bagafungwa ko banze kumwerekeza urabyumva nyuma kubyeje tugende kibindi ariko ubwo dufite no buryo bwacu urumva so cyasha nuko buri musirikare abari maneko wundi urumva abari yubatse nuvuga ngo iyo special company ibifite icyo bita section igizwe n'abantu hagati y'9 na 11 igira icyo bita peleto iri hagati y'abantu 30 na 36 noneho company igomba kuba ifite abantu barengaho gato 120 urabyumva so icyo nshaka kuvuga ni uko buri section ibifite intelligence staff urumva
ifite ice mayandi muri yo section harimo nabandi ba maneko barimo body prisoner intelligence officer ai ochambata nabandi bagize yo section bashinzwe gutata kumba so kubera yo mpamvu bose bahora bigengesera bigengesera urabyumva ikindi kimwe atinyundi umwe atinyundi none aho nubwo gutinyundi hari guti kuki munadahirukiza imbunda ngo mukubiti sasa kuhanga urabibona icyo mbere yuko ufatiye imbunda ngo umurase wowe wibaza yuko numara kumurasa bikugenekera bite urabyumva kuko icyo nshaka kubwira hano icyambere bazi yuko byonyine no kugira ngo asitare yikubite hasi utaramusama umurinze bigucisha ijosi urabyumva bari abantu barinze Kagame bubwabo bameze anu bagiye ku maji bakandagiye hejuru kandi batagomba kuyamena deba kugendera hejuru ya tray yuzuye amagi uyikandagiyeho kandi ufite amabwiriza ko nta gina rimwe rigomba kumeneka urabyumva so icyo nshaka kuvugano ni iki nuko byanze bikunze uwafata icyemezo cyo kwica Kagame agomba kuba yizeye yuko na iyo mpamvu kandi kwicwa mu gisirikare cya RDF na RBA nimo kubuguza urabyumva kuburyo ntabwo uri kugira ngo uvuge ngo barashaka kwica Kagame bahonoke nuko bagomba kubyumvikanaho nka pereto iri bumurinde ikavuga ikamenya yuko iri bumwice kandi ntawe bose bagomba gushyigikirana urabyumva uwo mugambi ntibashaka kujya mu gihe kugwera muri section w'abatatana urabyumva icyo kintu cyumva so niyo mpamvu nawubwiye ni Kagame nta muntu n'umwe umukunda kunda ibi byumvikane neza ahubwo baramutinya bagatinya na system y'iterabwoba abayoboreramo uburyo iteye nicyo ngicyo nabashije kuri cyo ariko ku kijyanye none kuri elema y'itangazamakuru hano utsemo urugero rw'abanyamakuru bamwe n'umunyamakuru rugamba ryo mu kinyamakuru umuvugizi wishwe kuko yanditse kwiraje nyamwasa mu kinyamakuru umuvugizi giciwe ku irembo ibyo ndibaza ko mubyibuka neza muri 2010 muka abanyamakuru bakisa makuru bapo mu kinyamakuru nabitwa bande uyu nguyu hari umunyamakuru uri mu Buswisi Semana reba Semana abanyakuru bose ntago bavuye mu gihugu cyacu kuko bibagiwe kwandika cyako kuko batakibasha kwandika gufata ikaramu ngo bandika amakuru babwira abanyarwanda urumva iterabwoba terrorism iterabwoba kubarasa kubisha kubafunga kuba persecution urumva sito ni kuvuga ngo abanyamakuru mu gihugu cyacu mu rwego rwa media ntarubaho abayingaruzwa mu eto za Kagame ziyita abanyamakuru urebye nk'ikinyamakuru nk'igihe ibintu cyandika wavuga ngo cyane ikinyamakuru urumva n'ibindi binyamakuru byo mu Rwanda ni ukuvuga ngo jyewe iby'itangazamakuru n'ibibandika nzi uko bandika kugira ngo be kubaho bata practicinga a profession yabo yo kwandika no kubwira abantu amakuru ariko nta makuru nyayo abaturage bakeneye kumenya bamenya kuko abanyamakuru ntibemerewe kuyatanga mwatanze urugero rw'abagiye rw'abo ya interview abantu abanyamakuru 20 nta n'umwe wasohoye inkuru yo yabahaye n'imwe bandimwe amasaha arakuzi tugira ngo dushoreze ikiganiro cyacu hano ariko
mu byo twavuze byose ikigaragaramo nuko mu Rwanda abantu bategetswe ku gitugu kandi ikibabaje igitugu cyo gutinyira ubuzima bwabo. Ikibabaje kindi nuko abagombye kubarindira umutekano wabo aribo bawuhungabanya, ku buryo umuntu yakwibaza niba inzego bariya ba polisi n'abandi bakwitwa inzego zirinda umutekano cyangwa umuntu yabyita inzego zihungabanya umutekano bitewe nuko arizo zirasa arizo zica. Ikindi cyagaragaye mu byo twaganiriye mu byose ndumva hagaragayemo yuko abantu bicwa bakicwa n'amasasu bitari ngombwa, hari ubundi buryo bwari gukoreshwa kugira ngo abo bantu nibara bafatwa bagashyikiza ubutabera bagafatwa bagashyikiza ubutabera. Ikindi cyagaragaye ahangaha turi mu myanzuro, ndagira ngo abantu babyumve neza yuko perezida abifitemo uruhari rukomeye. Iki ni ikintu cyagaragaye mu byo twafashijwemo n'impuguke mu byo yadusesenguriye. Mu gusoza rero nshuti, twari kumwe nkabangira ngo twibaze aho igihugu cyacu kijya, ese mubona amaherezo azaba yahe? Bwana Munyandinda, tunasoza, wowe ubona amaherezo azaba yahe? Jewe magambo abiri gusa navuga, ni amaherezo y'igihugu cyacu abe uko azagende neza, u Rwanda ruzabe u Rwanda, abanyarwanda bose bibonamo bishyira bakizana bakagira umutekano bakagira demokarasi n'urenganzira bw'ikiremwa muntu bakagirira mu gihugu cyabo abategetsi bakabagara rw'abaturage, bizabaho ari uko igihugu cyacu kitakiyobowe n'umujenosideri wafasheho igihugu cyacu bugwate. Ndagira ngo byumvikane neza ko mu gusoza rwose mbibutse ko Kagame ari ku butegetsi nk'ubuhungiro, ari ku butegetsi nk'umuntu ushaka ikintu kimwe gusa cyitwa immunity, ubudahangarwa butuma nta rukiko na rumwe rushobora kumufata ngo rumbaze ngo impamvu yagize uruhare muri genocide yo muri 1994, impamvu yicishije akica n'abatutsi, impamvu yishe Perezida Habyarimana n'Aryamira, impamvu yishe abaturage bari mu nkambi ya Kibeho no mu makambi ya Kongo, kugira ngo yo kuzagira ikintu na kimwe abibazwaho azi yuko agomba kugumana ubudahangarwa bwo kwitwa Perezida w'igihugu. Ariyo mpamvu yakoreye kudeta itegeko nshinga ry'igihugu cyacu, ariyo mpamvu mbwira abanyarwanda nti umuti wo kujya byose biki ni ugukubura sisiteme yashyizweho na Kagame na FPR ikava ku butegetsi, abanyarwanda bagashaka iyindi miyoborere mishya itarimo inkoramaraso na Kagame. Naho kuva Kagame akiri perezida, nta kintu na kimwe cyiza, ibi ndabivuga n'ejo nzabisubiramo, nta kintu cyiza na kimwe bazabona kuri Kagame kitari ukumeneka kw'amaraso y'Abanyarwanda kugeza Kagame ubwe anogotse azakomeza amena amaraso. Ni ko ateye ni kuvuga wateje igihugu imbere akwende foga akaba ikwende ni koga. Ni mamba abwira ni urugero rwiza ni Kagame mutu tukomeze dufatanye kugira ngo imindo y'amatwara ibeho, kugira ngo ubwicanyi buve mu gihugu cyacu. Nuko ukora ubwo bwicanyi ubaye addicted cyangwa se watwawe no kumera amaso y'abaturage bariwe Kagame, agomba kuva ku butegetsi. Ni nuko gerasoza mvuga. Ya reka ngushimiye rero muvandimwe James Munyandinda ku bisobanuro byiza uduhaye nk'umuntu wabaye hafi ye, wabaye mu gihugu cy'u Rwanda kandi ukabuze uburyo inzego z'umutekano zikora, ukabuze n'ukuntu imbunda irasa kandi ubundi usibye ko batagombye kuba banazifite nk'uko Revera Ben Mugisha yivugaga, abapolisi cyane cyane n'izo nzego zirinda umutekano zitagombye kuba zifite imbunda kandi zinazifite zaba zikoreshwa ku bundi buryo bitari ubwo kwica abantu bashinzwe kurinda. Reka rero dusoze iki kiganiro cyacu hano, ngushimira Bwana James Munyandinda, ngushimira nawe Ben Mugisha, kandi mwese mbifuriza umugoroba mwiza, Imana ibare namwe barindi ba umugisha. Urakoze cyane. Reka nifurize abakunzi ba Radio Rumuri gukomeza kunagirwa na gahunda za Radio Rumuri yabateguriye,
Nshimira na bwana Munyandinda nawe aroyeze twabanye mu kiganiro mvuga ngo urwanda ruhabwe icyubahiro n'amahanga bitewe n'imico myiza y'abanyarwanda bazaba berekanye inzego z'umutekano zikora akazi kazo mu bice byazo kandi bubahe ikiremwa muntu kuko ariyo mpamvu babaho bifurije ijoro ryiza nanjye Imana ibahe umugisha ijoro ryiza mwese mungu nyamuntu sumwe gica winjira bagakangarana sumwe kuba kubira munda ye hafi sari abakire nabakene usanga bisanga ndetse nakakagombera kabantu nawo musaba ngo arinda sarara Shake cha mutezi mbere